tubusaba noneho ngiye kubasubiza amafaranga yabo koko ntago nari kubabwira ngo ni ibintu uzi gukora wapi banganyire ko mbasubiza amafaranga yabo barambwira ngo agiye ujya wigira mu rusengero mu rusengero se barafasha yajya gufasha Yesu niwe ufasha umuntu ugiye kureba wewe wireba ku muntu ujye ureba kuri Yesu sibyo ndatwite nyine banenye ewe batwite kandi mu rugo baranyirukanye urugo nyine kifiti ubahize ni ahantu mfite mba nyine ngenda nsaba akazi abafite akazi ko gufura cyangwa se Hello, hi, this is Pupo. Meze gute, nize ko meze neza cyane, uko muri kubona. Nanjye meze neza bihinduye isura. Hinduye isura bantenda. Ngiye kuha ikaze mu muryango mugari rero, nkuko mubibona hano ndi. Ndi Kimironko ku isoko, ngiye kwakitinga, sinzi ko abantu bari bumbone nyine ngo wenda ngo bamenye, nagerageje kwihisha mu maso. Kugira ngo hataza kugira umuntu umenya, ngiye kugenda ndi gusaba, mbabwire ko nyine baneye inda banshutse ndi umunyeshuri mu rugo bakanyirukana ndebe nyine niba hari abagira neza niba hari abantu bakigira umutima babaho nuko bwa ko nyine mu rugo banyirukanye ngo ndi kurara hanze ngende nyine nsaba ako Imana imfashe ibane nanjye byibuza uyu mwana abone ibiryo bya saa sita byibuza nkorera igihumbi so none afite akazi ko gufura baza kukama n'akazi ko koza ibyombo tugende mva mfite ubwoba abaza abantu bankubita kaza nk'umuntu agahita nkubita nk'umugeri ambwira ati va hano ntabwo ariho bafasha abantu bababaye mbonye umuntu ngiye gusaba ariko ndabona agiye gutegamira Mama wamfunguriye basigirira impuhu n'umwana nta kintu mfite pe tugomba mbabare genda uwo mukozi nta kintu ndaronka uwo mwana se akira abantu urakoze umwana uguhe umujyi umwana se yavutse kwisi yavutse yuzuye ndatwite nyine banenye ewe batwite kandi mu rugo baranyirukanye urugo nyine kifiti ubahize ni ahantu mfite mba nyine ngenda nsaba akazi abafite akazi ko gufura cyangwa se koza ibyombo none se urarage aho ubonye ndara aho mbonye nyine none se mama uragutenda se arakwemera rwose ukorana mubuze na telefone iwe yavuye yakoraga iki yaracuruzaga yari umucuruzi ujya wiba barahumura wowe saba imana yo kubyara neza byakiye mba nibaza n'ukuntu nzabyara se ko mu rugo bananyirukanye nta n'umuntu mfite umfasha ese basi wamuhaye akazi ko kugufurira yewe na buse upfurira iki ko natuye inaha aho
utuye hose nagufasha. Cyuzo ukamfasha nkabona amafaranga nubwo yabigihumbi. Cyangwa ukampa imyenda y'umwana. Telefone se ngo ujyane nimero yanjye. Nta telefone mfite. Mama wamfashije. Aya imwegeye ubwo mubwiye. Umufashije. Gatandatu nta kibazo kuko nanyine hari umuntu uri gufasha ufite ikibazo urayibika ku gapapu noneho uzampamagara ariko mfite simukadi se wazampamagara wowe wambika agiye naguhamagara kandi wambwiye ngo ngo izina ni irihe hano narimo kasi yavuye Murakoze. Tanti wamfashije. Wamfashije. Kwama nk'akazi cyangwa kurya. Akazi. Ibyo kurya. Cyangwa ukangurira irindazi. Mani guha umugisha ndatwite ndatwite n'akazi ko gufura iwanyu mufite
مرحبا ما عرفتي ممكن ان اكون ممكن ان اكون ممكن ان اكون ممكن ان اكون ممكن ان تتعامل مع فرانك أما الأكسسوارات التليفوني، أما الكروكي، أما البوشيتي.
Influx hot 33 Ego
Ramba, Sangha,
Tecno Pop 7 ifite gigabyte 64 na RAM ya 4 kandi na Asus Smart 7 HD. Barampate wehe. Angani bajye bafashanya ewe هل يمكنك ان تكون
So guys, nkuko mwabibonye nazengurutse isoko rya Kimironko nsaba abanze kumfasha banyihoreye n'abambiye nabi mwese muri kuri no video ndabasuhuje Imana ibahe umugisha. Ikindi kintu nanone nagira ngo nshimire abantu bose bamfashije bamaze kungurira biscuit. Ni ukuri ino biscuit ku bantu bayizi irahenda kuko umuntu yagufasha ukamubwira ngo ndatwite ndashaka biscuit akagenda akayikugurira ni urukundo, bivuze ko umuntu nyine afite ubumuntu. Ndabizanye no kuri ino video ni ukuri Imana iguhe umugisha kandi nyine uwo mutima uzawukomeze bari nyine ni ukuri ma emosiyo zamfashe kuko ari abantu nagiye gusaba abantu nagiye gusaba noneho ngiye kubasubiza amafaranga yabo kuko ntabwo nari kubabwira ngo ni ibintu ndi gukora wapi banganyiriye ko mbasubiza amafaranga yabo barambwira ngo genda nyine nawe uyakoreshe mu bibazo byawe. Ibyo ngibyo dushobora kuba tutabifashe kamisha ko yari yavuye ko twari turi hirya iriya ndanamubwira basi fata nimero zanjye uzamvugishe kuko ntabwo iyanjye ntabwo nari nayitanze usa umuntu yakuntu ufite iPhone kangahe uri gusaba irindazi Imana nyine mwese Imana ni wowe umugisha kandi nyine abantu mukunda gufasha n'abantu nyine mugira umutima wo gufasha muzawugumane abantu baba bababaye sibyo kuko nanjye nagiye ndi kuvuga ngo baneye inda mu rugo baranyirukana kandi mu by'ukuri ntago ari inda ya nyayo sibyo ako nyine ni ukugira ngo ugaragaze ko nyine icyo kintu uri kuvuga cyangwa se uri kwactingamo abantu nyine hari abantu babayeho gutyo ako nyine byandenze abantu bagiye nyine bamfasha nk'abamama bamwe bamfashije n'abandi
abamfashije mwese imana ibahe umugisha kandi n'abatamfashije kubwo kwanga gufasha n'ukuri mureke tugire umutima wo gufasha ni byiza biduhesha umugisha biduhesha amahoro nk'uko uba ushobora kubona umuntu ubabaye ukamufasha nawe ubwawe muri wowe nyine uba wumva ko hari ikintu ukoze kandi n'imana isubiza ukuye abantu bose mwamfashije ndabashimiye ntabwo nzi ukuntu nabona mbashimira kuko ntabwo mbazi ngo ndabasubiza amafaranga yanyu ariko nyine abakiri hariya bakorera ngiye kuyabasubiza nshobora kutabikorera kuri kamera ariko ndabikora nukuri mureke tugire umutima wo gukunda n'ijambo ry'imana rirabivuga so guys thank you for watching ndabakunda cyane ndikumva emosiyo zamfashe aho nyine ntabwo ntwite ntabwo ntwite hari aho nagiye baramfata bagiye gufata ku nda ndavuga ati karabaye nibumva imyenda ntabwo ari we kiyifashije ahubwo nyine nshimiye buri muntu wese wamfashije n'umuntu wese wangiriye impuhwe ni ukuri nanjye niduhura nzabafasha imana ibahe umugisha ndabakunda cyane